Ariko Ntiti ninde rero w'indindagire wandagaje nyina akamutuka akanyara ngo yaje i Nyarugenge nta n'inyegamo? Cyangwa Intiti ni Nyirangarama? Bene amashuri bamukorera urugendo shuri, bakamwiga no muri buri mashuri, kandi iryo rinyagwa atanaryigeze. Byamubuje kurema akarusho se bose bashiriyeho? Intiti zikakarusho kuko zishatse. Ariko intiti ni iki? Ni Barafinda se wafindafinze udufaransa, agatekera udupapuro, akatugenda hose ngo ari mu mupingo wo kurara ngo ari mu mupango wo kurara mu rugwiro? Cyangwa intiti ni Mwise neza wasanze ba basirimu batoranwa ku butoni, akabatanga ku nyundo, agasitara hafi aho, bikeye bikamuhesha ikamba? Cyangwa intiti, intiti ni Simbi se wasakaje imisumba, ubusa bwe bugakwira hose, bukeshe bujaho urugamba, akanabuhimbira igisigo? Niba kibusingiza iki? Kibusingiza ubutoni? Mbaraga ntumbaze. Ariko intiti, ariko intiti ni iki? Ni uwazanye ibyatsi byakwandikwa intatane bikabyara intonganya, bakamwaka ubutore nk'aho ibyo byatsi ariyo nkuyu y'ubutore. Ariko intiti ni iki? Intiti ni nde? Ni Ngangare? Ni Ngangare washoreje igare Rukara, cyangwa ni nyirakuru wamuborotse? Ariko intiti ni iki?